ndabasuhuza mwifuriza amahoro y'imana turaganira ku nkuru imwe muri bibiriya dusanga mu butumwa bwiza ko bwanditswe na yohana igice cya cumi na kimwe umurongo wa mbere kugeza kwa mirongo ine na kane ni inkuru itubwira iby'umuntu witwaga na warwaye agapfa ariko washikibe mariya Marita bagatuma ku mwami mwamiyesu umwamiyesu nawe we ahageze aramusura natwe twiri gucika intege mu gusenga no gutegereza igitangaza cy'imana imbere y'ikigega runaka dusoma mu butumwa bw'inzoga yohana igisi cya cumi na kimwe umurongo wa mbere n'uwa kane ko hariho umuntu wari urwaye witwaga na zaro betaniya ikirorero cy'uwaho wamariya n'amarita mwenesi mariyuwo niwe umwami Yesu amavuta ku birenge abihanaguza umusatsi we musaza wubona irazaro waba undi wari urwaye nuko bashiki be batuma kuri yesu ati ndatabuja uko undi ararwaye yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara si yo kumwica ahubwo ni iyo guhimbarisha imana no gutuma umwana w'imana ahimbazwa yesu ahera ko abwira abigishwa be ati inshuti yacu irazaro irasinziriye ariko ngiye kumukangura abigishwa baramubwira bati ndatabuja niba asinziriye azakira yesu niko kubera ati nazaro yarapfuye ntange nezerewe ku bwanyo kuko ntari mpari kugira ngo noneho mwizere nimuze tujye aho ari yesu agezeyo asanga arazara amaze iminsi no mu gituro giturukwa Abuda benshi bari baje kwa marita na mariya kubahumuriza kuko umusaza wabo ye yarapfuye marita yumvise ko Yesu aje ajya kumusanganira ariko maria asigara yicaye mu nzu marita abwira Yesu ati ndatabuja iyaba wari hano musaza wanjye ntaba yarapfuye Yesu aramubwira ati ntige kuzuka n'ubugingo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho marita aragenda ahamagara mwene se Mariya guhishwa aramubwira ati umwigisha yaje araguhamagara Mariya ageze aho yese ari amubonye ku imbere mbere y'ibirenge bye aramubwira ati ndatabuja iyo aba ari hano umusaza wanjye ntaba yarapfuye Yesu amubonye ararira asuhuza umutima arawuhagarika arababwira ati mbese he baramusubiza bati ndatabuja ngo ino urebe Yesu barababwira ati ni umukore w'igitare marita mushiki wapfuye aramubwira ati ndatabuja nonaranuka uko amaze iminsi ine yesu aramubwira ati sinakubwiye ntini wizera uri bubone ubwiza bw'imana nkuko wakubwira igitare yesu arararama aravuga ati data ndagushimiye kuko unyumvise isi ubwanjye narinzi ko unyumva iteka ariko mbivugiye ku bwaba bantu bangose se ngo bizere yuko ari wowe watumye amaze kuvuga ibyo arangurura ijwi rirenga ati atirazarusohoka wari upfuye arasohoka azingazingiye mu myenda amaguru n'amaboko n'igitambaro yipfutse mu maso he yesu warabwira ati ni mu muhambure mureke agende imana ishima ibi byabaye kuri hazabibona be cyane cyane uko bashikibe bitwaye n'uko yesu yabasanze akabahumuriza biratwiwe ko udakwiye gucira intege mu gusenga no gutegereza isaha y'imana imana ikora nk'imana ibyifuzo byacu n'amasengesho yacu ikabisubiza nk'uko ubushake bwayo buri kugira ngo itwereke imbaraga n'urukundo byayo kandi kugira ngo itwigishe kwiyiringira no gutegereza igihe cyo gukora kwayo uko niko byagenze kuri mariya na n'amarita bashiki ba lazaro lazaro yararwaye bashiki be batuma kuri yesu batuwe ukundi ararwaye yesu yabagezeho nyuma y'iminsi ine lazaro we yarapfuye azara we intambara n'impaka no gushidikanya no kwiheba byari mu mutima wa mariya na marita bibaza niba umwami Yesu yaramenye inkuru ya yarazara umusaza wabo mbese bimeze bitewe mu gusenga kwawe aho ntujya wirambirwa ugatekereza ko ahari imana itumvise gusenga kwawe umura imanira akuze kandi zagusubiza abantu bari bagerageje kubahoza no kubafasha uko bashoboye ariko ntabwo bari bashoboye kuziba icyuho mu mutima wa mariya na marita bari batewe no kubura umusaza wabo ndetse nta n'umugore bashoboye kubavura imvune n'intimba byari mu mitima yabo bari batewe n'urufu rwa musaza wabo ibyo bigaragazwa n'amagambo y'umubabaro marita yabwiye Yesu agiye kumusanganira abwira Yesu ati ndatabuja iyaba wari hano umusaza wange ntaba yarapfuye Yesu aramuhumuriza Yesu aramubwira ati ntige kuzuka n’ubugingo unyizera nawe yaba yarapfuye azabaho kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfiteka ryose mbese wizeye ibyo mbareya nawe ageze aho yesi ari nawe nicyo kibazo yamubwiye ati ndatabuja iyo yaba ari hano umusaza wanjye ntaba yarapfuye yesu abagezeho yarabahumurije ababwira ibyo kumwizera ko ari ubugingo no kuzuka mu byakozwe byakorewe nk'ibice bitatu n'umurongo wa cumi na kane biriya yitabwira ko yesu ari we mukuru w'ubugingo kandi abugabira abamwizera bose abwira marita n'abo bari kumwe bose bumviraho ati atinahuye ko niwizera uriwe ubune ubwiza bw'imana Yesu yakoze iby'imbaraga ze na wari upfuye arazuka aba muzima ikibazo cy'imvune n'intimba byari umutima wa mariya na n'amarita arabirangiza abari barushye bararuhuka ubutumwa bwiza bw'amatayo igice cya cumi na kimwe n'umurongo wa makumyabiri n'umunani Yesu aragira ati mwese arushye n'abaremerewe nimuzemu umusange ndabaruhura cuti mukundwa mbese wowe nturushye mu mutima yesu ni waruhura umutima wawe mu nzura yo kumwizera mbese uramwizera nk'uko tubisoma ubutumwa bwiza bw'amatayo igihe cya cumi na kimwe umurongo wa makumyabiri n'umunani tubona ko yesu ari uruhura abarushye akavura imvune zo mu mutima izo vune zo mu mutima duhura nazo buri munsi ubuzima bwacu bwa buri munsi ziri ugutatu icya mbere ni ibigeragezo ibigeregezo bivuna umutima bigezeho ariko iyo atari ingaruka z'ibyaha imana iradutabara ikaduha imbaraga zo kubinesha rwandiko rwa mbere ko rwanditswe na peteri ku gice cya kane murongo wa cumi n'icyenda haragira hati nuko ababazwa nk'uko imana ibishaka ishaka uwo murimo wo kwizerwa ubugingo bwabo bagumye bakore neza naho muri ibyo gice cya mbere murongo wa cumi na kabiri hakagira hati ahirwa umuntu wihanganiye umugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba iry'imana yabikiye abayikunda imvune ya kabiri ni intambara zishingiye ku kwizera no gukora iby'imana ishaka umuntu agahera mu gushidikanya no mu abiri maze umuntu agahura intambara zo guhitamo ariko umwami umwamiyesu niwe w'icyitegererezo cyo kunesha intambara nk’izo ari mu gashyamba igetse mani nkuko tuyisaba mu tuntu bwiza bw'amatayo igice cya makumyabiri na gatandatu umurongo wa mirongo ine na kabiri yesu yarasenze ati mana ntibye kuba uko nyashaka ahubwo ibyo ushaka ari byo biba gahunda wa heburari igice cya kabiri mirongo cumi na kabiri hakatubwira ko ubwo yesu ubwe yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose none si inshuti yanjye wowe uri mu abiri uhitemo yesu kugira ngo akuyobore imvune ya gatatu ni imvune y'icyaha icyaha ni imvune imunga ubugingo bw'umuntu kikavuna umutima we kikamubuza amahoro agahorana urubanza mu mutima we iherezo atakihana kikazarimbuza ubugingo bwe muri ezekeye igice cya cumi n'umunani umurongo wa kane ndetse n'uwa makumyabiri no gukomeza atubwira ko ubudingo bukora icyaha ari bwo buzapfa ariko umuntu ntahindukira umunyabyaha akava mu byaha bye yakoze agakora ibitunganya bihwanye n'amategeko ni ukuri azabaho ntabwo azapfa ibyo bye byose yakoze nta na ikimu kizamubarwaho azabeshwaho nuko abaye umukiranutsi inshuti mukundwa uyu ni umwanya wawe wo guhitamo ubugingo kuko imana ikigwaye kubaho ukize ubugingo bwawe urupfu wihane ibyaha byawe kugira ngo ubone ubugingo buhoraho bubonerwa muri yesu kirisito dusenge mpayimana yanjye ndagushimira umuntu wese wumvise ijambo ryawe ukweguriye umutima we umuruhure umubabarire umuhe amahoro ujye uhaba kwiringira igusabye mu izina rya yesu kirisitu mukiza wacu amen